Yesu, ko numva bari gutaka we! Yesu we, cameraman, ngwino, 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 ngwino! Ababonye. Yesu we, Mana yanjye, Mana yanjye, ndebera na Prudence n'ibiki byose. Itangazo nyuma. Tupasuremo kabiri. Ariko uzi ko imbere ya kamera. Uri kumva? Uzi ko imbere ya Cyangwa se nyaguha amafaranga nere Uzi ko imbere ya kuzafata kamera. Bro, uzi ko imbere ya kamera. amafaranga yose nyaguhereye. Ukeka ko ibyo wakoze Nyimarayo wenda n'umwana twabyaye ndamujyana, ariko Ubundi se utamaze ni iyi. Okay, reka ngane ku musozo w'ikiganiro cyangwa iwimbo. Ariko ubundi Ndabona ari ibintu by'amahane. Man, borosa ko Nimuzane ziriya meto. None se nawe ushyigikiye ko mukuru wanjye bamuca inyuma? Oya. Wabigiye wabikora iki? Nimuzane ziriya. None se urashaka atakubyigirisha? Ntabwo nagiye nkuvugira. Muzane ziriya meto muyikate. We, man, ko numva Yagushutse. Oya, ntabwo nagushutse. Base man, umva, ibintu birakaze. Yaya nkagushyiriramo imiyaga nkakuvugira. Ibyo bintu ntuzabivuga umugabo wanjye yumva n'umunsi n'umwe, ndakwiyanga. Kandi bo kumenya ko yakamenya. Azavuga azabyibonera kandi no kuza. Barafatanuka tukava aho bibaye se. Uranyobora uburyo nkora akazi kanjye. Muga tubwire nyine uko biri bugende. Uraza se, uraza ubafatanure? Yes, reka nizere ko umeze neza udukurikirana umunsi ku munsi, ukoze subscribe umuntu cyane. Nawe utarayikora, uyu ni umwanya ngo kugira ngo uyikore ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye bucece mu gace. Mwami byashiwe niko nitwa. Izuba ryava, imvura yagwa, ntabwo tujya ducika intege, dukomeza gukora akazi kacu nk'uko tubishinzwe, ibintu bikabasha kugenda neza mu mpande enye z'igihugu ndetse n'umujyi wa Kigali, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba. Tubasuhuza kandi tubaha n'ikaze. Okay, uyu munsi rero nkaba nahamagawe n'umuntu ngiye kuduha inkuru tugiye kubasangiza. Igira hino, igira hino, igira hino kabisa. Abantu bajya bambwira ati ka kantu ko kuvuga ngo mpibigi mpibigi njebege njebege, ukimba ntagashyizemo, ngashyizemo nyine mbasuhuza mwese mutumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Bimeze bite wangu? Bimeze bite? Ni fresh. Ni ukuvuga ngo rero ngiye gusangiza inkuru. Ibintu byaraturenze, byaratunaniye. Nko muri famille y'iwacu, grand frère wanjye aba Nigeria, afite umugore ariko amuca inyuma, amuhereza amafaranga. Ibyo nta kintu aba yitayeho, amafaranga yose arayatanga, ugasanga akamuca. Ayo umugore se? Nyine grand frère we yaha umugore wiwe. Nk'ubu aherutse kumwohereza 1,200,000, yambaye ko agiye gukora ifamu. None amafaranga ntituzi ayo yagiye n'ubu ngubu kugeza amagingo. Ifamu y'ingurube se cyangwa yagiye gukora iy'ihene? Gukora ifamu y'ingurube nyine, ngo ashaka gukora ubworozi. None ubu kugeza amagingo aya mfite amakuru y'uko bari kumuca inyuma. Hari nimero. Inyuma grand frère wawe se? Eh. Mu buhe buryo se? Grand frère yanyohereje nimero z'umuganga yari yashyizeho uri kumunekera umugore we, yari yamuhaye umuti. Kumunekera? Eh, none grand frère umuganga yabonye kuri YouTube bita Kivumbi, yamubonye kuri YouTube, yamuhamagaye amubwira ko bamataniye muri chambre hano hirya. Nahageze kare, iyo chambre nabonye ifunze, ariko ntabibonye barimo. Iyo nkuru rero- Wabwiwe n'iki se ko barimo? Nabajije n'amakuru y'abantu bahakora. Bakubwiye ko binjiyemo? Eh, vayo ngende mbikwereke. Cameraman, tugendane kugira ngo rero tujye kureba ibyo ari byo. Nawe ariko urabyumva. Ese ubundi iyo mureka abantu bagakomeza bakiterera? Bamukorera buri kimwe, ariko ugasanga arashaka gusebya umuryango. Twebwe iwacu ntacyo tubuze, ariko usanga uyu mugore. Ese uwo mugore waba niba ntacyo muzi iwanyu, ubwo iwanyu niba ntacyo muzi iwanyu, iwabo w'uwo mugore wasaba bakibuze? Na n'ubu ntabwo tuzi ikibazo afite. None se amafaranga akayabona akaba nta nk'ubu ngubu nta kintu bari muri iki ngiki. Iki kino turashize rero. Umuganga yahanyoboye ambwira ko ari ahangaha. Ibintu nyine byo kugira imbere turebe ibyo ari byo. Ni ahangaha. Ese cameraman, ngwino. Ntabwo ngewe nshaka. Gusa kwakinze mwakabyara mwe. Barakinze, ariko barimo, ndabizi neza. Mbaza umuganga. Gusa barakingura. Umuganga waje unyobora. Ibyo nakubwira, uwo ni umukazana w'iwacu, umukazana wacu. Ajya ubwo iyo uva indi imwe n'umuhungu washatse umugore mukuru wawe, ubwo ni umukazana wawe. Eh, nyine ubwo urumva ni umugore wanjye, ariko mu buryo bw'umuryango. Turajyamo gute se ko ari ikibazo? Kandi nibatubona ntibanadukingurira. Yewe, ambaza umuganga kuko niwe waje unyobora angeze ahangaha. Nayo mvuye ku Gisozi, niho dutuye. Mugiye ku Gisozi? Ku Gisozi. Yambwiye ati bari Karuruma aha n'aha. Iyo ajya kure ntaze kugira ahangaha. Ikibazo ntabwo ari nuko nyine igisambo kigeze igihe cyo gufatwa. Muganga yambwiye ati muvugishe. 40. Ari gutaka se mwakabyara? Niko yatubereye. Ubundi byashidikanyaga ko Kivumbi yaraba. Gutora ubusurira mwakabyara mutaza. N'ubu ndi gukomanga barimo, ariko banze gukingura. Ngo ndebe ibisheke ni umugano cyane ibisheke. Uravuze? Nta mugano ko nta mugano uri hafi. Ibisheke. Ibisheke, imyembe, umugano nawe. Umugano nguri genda uwuce. Zana nsigare mu buzima, genda uwuzane. Iburyo bwawe. Ese muga agiye guca umugano, ugiye asigaye nkuvugisha ibi bintu birakora hakinguka urugi kandi rufunze, rwagenewe gufungurwa n'urufunguzo. Birakora cyane cyane, birakora cyane. Ni muganga Kibumbe muvugana. Muganga Kibumbe aranana, ni umuhanga. Mukorera ese? Eh? Birakora, birakora. Muga dore ngo uyakize. Icyo nakibonye, muganga. Kubita ku muryango. Ndi gukurura bikanga. Ave ibyo gukingura shire. Si ko ngukunda, wambabarira ukansenyera wa mugabo we. Twohereze. Abo bakomanga, humura, ni ba nyir'inzu, ba nyir'inzu. Nyir'inzu si bomeye, yagenzwa n'iki, chéri? Oya, humura njye. Ako sitiriya kandi ndi Urumva umuryango twawugezeho n'umugano nawuciye. Ntabwo gukubita inshuro eshatu bakingura. Inshuro eshatu. Ubona ko umuryango ni bande? Yasoje. Ubona ko umuryango ni bande, chéri? Arafungutse we. Chéri, ko yanze? Yesu, ko numva bari gutaka we! Yesu we, kamara wangu, ngwino, ngwino, ngwino! Yesu we, Mana yanjye, Mana yanjye, ndebera na Prudence n'ibiki byose. Chéri, wagiye itangazamakuru ryayo. Aba bantu baba we. Ariko se mwa Ese we? Ya, ni wowe? Ntabwo ari. Ni murumuna w'umuhungu wanjye. Uyu ni iri umuntu. Yesu we! Uyu ni iri. Wanjye Fiston. Mana yanjye we, twafashe inkuru nyinshi, umva. Wagiye. Yesu we, uzi ko Ku mugore utari uwawe. Mana yanjye. Umunsi nk'uyu wamukorera iki? Ibi none birancana. Nk'uyu wamukorera iki? Nari kukubwira ngo iki? Kugira ute? Neza ngo ndi gukurura bikazana n'umubiri ngo ndashaka. Aho ureka guhura k'ubutesi umugore utakorera bakubaza wawe iki? Dia, dia, dia! We. Kugiye gucika. Ako sha wowe. Kazana n'amagara. Ni ukuri ko Imana ndi gukurura bikanga kuvamo. Bikazana n'amagara. We. Dia, wagiye kimitete. Mana yanjye! Yesu we, umva se. Uyu muganga yanyoboye ambwira ko nkubita umugano ho gatatu no Nyine ntabwo ibyo yatubwiye. Bakingutse. Mwese barabikiza ati. Mwese ibindi se barabikora. Basi nimuzane ishoka. Imana, none ibi turabigenza gute? Bazane ishoka. Ubundi nk'uyu nguyu ntuye. Kamara inkuru tuyireke twigendere. Ubundi iki ni icyaheye? Uri kuhamena amatwi n'ubundi niba byanze. Uyu nguyu ntabwo arancika. Uyimure mame, uyimure mame. Kuzira, Mana ntabwo. Nze mpamagare muganga, ntabwo ari kwiyitaba. Koze mwana kuko ngo tubigeze. Muganga se aradufatanura koko? Ngo? Muganga aradufatanura koko? Imana, ibintu ndabona nanjye bindenze. Uwari ukora amafaranga gutyo gusa wirirwa uyatanga. Namwe muri abagome. Ibyo wambwiye nabikoze, byakemutse. Amahane arangana. Wanyoboye Kiroso, nakubwiye ko turi kumwe, ariko bafatanye. Vugana na Kiroso wumve. Muga ni Kiroso muri kuvugana. Mbese abantu bamatanye barimo baraboroga ngo barakurura, ngo bikumva birimo birazana n'amagara. Ibi ni ibiki none? Barafatanuka sha, bamara barafatanuka. Barafatanuka tukava aha bibaye se? Uranyobora uburyo nkora akazi kanjye. Muga. None se wabatabaye ko niba ibintu byakomeye bari kuboroga? Kubaza uburyo nkora akazi kanjye. Ariko wa mugabo we. Tubwire nyine uko biri bugende. Uraza se, uraza ubafatanure? Yewe, ntabwo ari ngombwa mpagere. Ntabwo twagize, twakuruye byanze. Bitandukanye bikomeye. Uno mugabo yambwiye ngo nize nambwire. Muga. Gusa Ndakumva. Nimushake burya mugana mwakoresheje mukingura. Uno mugabo Musege no ku mirambizo. Ashaka wa mugano yagukoresha gukingura, bigenze ate? Mukubite ku mirambizo no ku musego mo hagati ku mataye yaho. Wabyumvise? Banza wumve ari kujya kubwira. Ngo akubite dusubiriremo. Ku musego no ku mirambizo birahita birangira. Barahita bamatanuka. Umuganda sinawuje. Oya, atancika, uretse atancika. Muga, umva nyine, nubwo uri mu kazi, ndashaka kubwira ko ukora ibi bintu bimeze gutya utari aha ngaha, nize mbaraga ukoresha. Mushaka ikibazo. Ibyo mukuru wanjye yaguhaye se ubundi wari gutanga iki? None se biriya 200,000 yamaye byaratakaye. Ubundi se yabiguhaye kubera iki? Yaramaye ngo mbere. Wavuze 200,000. Ni 1,200,000. Wavuze ko ugiye kugura ifamu, ugiye korora inkoko. Nagiye ngiye kugereka, ngezeyo barananiza abantu benshi. Amafaranga ucyafite se ubundi? Navuyeyo bayanyibye abatutsi nimba baranubure nawe narirebye ndayabura. Ariko ndabona nk'ubu ni umucuruzi. Rero yambwira ko nkunda buri gihe, nanjye nyine kubera umugabo wanjye yagiye. Ariko se barambwira nawe, uriya mugabo ureba iminsi amaze agiye, uriya nawe yazaga akambwira ngo arankunda nyine, yabimbwira mwumva nyine nanjye ndi kubishaka. None se ubwo nari kubigenza? None Ariko ndakwinginze, ndakwinginze, ndakwinginze. Iki cyane. Uri musanze, ndakwinginze murumuna wanjye, ndakwinginze ntubibwire umugabo wanjye, yahita anyiruka. Naje hano. Gusa nyirukanye ntabwo Yewe, ntihore imana. ko nuriya mugabo Naje hano ari umuhamagaye. Nzi yabimenye. None se wari wafatanya? Atabimenye se, iyi kamera urabona igarukira aha ngaha muri iyi rogi gusa cyangwa? Ubeshya we, noneho yanyica amazi bamuzurikize. None se uracyamukeneye? Umugabo wanjye. Umukeneye yishyuza amafaranga yiwe, umukeneye amafaranga yiwe. Urabona yamuryohereje we nziza yamuryohereje. Ciwe. Iyi kamera basi mureke tuyigure, basi mbishyure. Uyu mugore uyu. Ugura kamera se? Iyi kamera. Nanjye wangura se? Urashaka amafaranga angahe? Oya, sinigurisha. Uyu mugore ukunda uyu nguyu. Narayataye pe. Ntiwakwitaga indaya nkagushyiramo imiyaga nkakuvugira. Ibyo bintu ntuzabivuga umugabo wanjye yumva n'umunsi n'umwe, ndakwiyanga. Reka dusoze ikiganiro. Iyi video. Ciao ciao, ngeze inyuma. Iyi video kugira ngo muyishyire hanze nyine kuri iyi si basi. Kamera, tugende. Aho kugira ngo.